Reka twigendere, ubu yaduhebye. N'ubundi Nyine ntabwo. Wasokwa, n'ubundi yaryamye sha, n'ubundi twigendere. Reka muhamagare twigendere. Twigendere ntabwo. Ariko reka muhamagare mubwire ko twamubuze. Ndumva iciyemo. Halo? Mwiriwe, muri bande? Mwifuza iki? Ubanza mwabyibagiwe, ariko n'igihe wari wabahamagaye kare mbabwira ko turi buze kubareba. Ubu turahageze, narinzanye n'umuntu turi kumwe wo muri Seruganda, tubana hamwe muri groupe. Kubera iki wambishije ko uri kumwe n'umuntu wa Seruganda? Ndabizi nabyo yuko harimo abantu ba Seruganda, biteye amakenga ibyo bintu. Nabyirengeje inyuma, ndabizi. Oya, nta kintu kibyishe inyuma rwose. Twebwe twari tuzanye inkunga twashyize hamwe nk'itsinda ryacu. Ariko se ubundi se waje tukavugana turi kumwe, ko aribyo byaba byiza wenda? Jewe umutungo wanjye sindawugurura. Uwo muntu ari ngaho sinakunze iwacu kubera umudugararo abo ba Seruganda baduteye, batuzaniye iwacu baza kutumarira niba twahungiye. Sinkeneye, sinshaka kuvuga. Madamu, nyine bashobora kuba barabikoze, ariko ntabwo ari ngo twese twarabikoze, twese turi babi gutyo. Okay, sawa sawa mada, ubwo numvise ko ikibazo ufite ari urwango rukomeye ufitiye abantu bo muri Seruganda. Narinzi wenda ko nawe ukeneye inkunga nk'abandi, ariko ubwo niba ntayo ukeneye reka tuyisubizeyo, ntabwo twabura abandi tuyiha rwose. Sawa, nta kibazo, unatubabariye niba twakubangamiye. Ntimugire.